Muito. Wikande. Wese kwa murute. Gitifu nakubwiye ko ndagukuramo igifu. Umugore wawe. Ibintu birava kajye kumubaza. Ngiye simbyumva. Ruga. Kaneza ukavuza. Uzona Wahora n'iki? Nsigaye ngira ibiryo nkashyiramo sanitizer kugira ngo ndebe ko iriya corona yaje itamfata. umushire. Narashize. Igihorero wahora nikeka nkwibwira ibyari binzanye. Iriya tugiye gukora. Ko tugiye kurahira. Urumva bizagenda dufite 2500 nakongera 2500 tubiteranyije n'ibitanu. Ubu se bari abantu bo ku murenge tuzamuhereza ano mafaranga kubyo badukorera. Ariko njye agatekerezo nagize nari narebye wa mugabo witwa Amirax. Urabizi ko twebwe turinjije. Injije Cyane ndinjije nawe urinjije. urabizi ko urinjije. Njye nari namurebye kubera ko turushaho agashuri gake. Iradigira turusha ni nyinshi. Yize primaire mu wa mbere mu wa kabiri no mu wa gatatu. Twebwe twize maternelle urabizi. Mbwira ukuntu iriya bageti uzakoresha y'ibiryo ukuntu twabigenza. Byo kunywa birahari. Ntugire ikibazo nanjye kwikora abo bageti. Mu bitanu ni menshi. Twanatumiraho na meya. Ariko ntugire ikibazo. Bageti nayikoze mbaza ibyo kunywa. Nagiye ahantu hose bakora inzoga n'amafana cyane byose birahenze. Ariko nabonye inzoga nziza za danje. Inzoga ya mbere zimako 3. Inzoga ya mbere. Umumanura jipo. Tazamanura jipo y'umugore wanjye nkahita wikanje. Nahita nkwitana. Iya kabiri no ya danje. Mukubita umwica. Tazica umugore wanjye. Izo nzandi bamwe bakagenda bandi ku munani gutya mu nzira. Rero ya gatatu ariyo bita cha. Jye numiwe. Muri ture. Uzaba ari ture. Reka ntabwo namutumbaza ibyo kurya. Byo kurya nibiye mugabo. Ibyo kurya byose urabizi no minsi ya corona byose birahenze. Nagiye mu mabusheri nshaka ibintu byose bituruka ku nka ngo nabirahenze. Igifu, ibihaha, itabazi, imigozi, imirizo y'inka n'amaso yayo. Nabyandi biba mu myanya y'ibanga byabo. Nasanze bihenze. Tuzabigenza ute? Igitekerezo. Ngiye icyo gitekerezo. Igitekerezo ni cyiza. Wari tukazabatekera ibiro bibiri by'ubugari. Ugatema tugashyiramo akunyu gake. Ukasubuga kuza mu isosi ukahita akata yidenyu. Ukitwa ko haza. Rahira. Hano rwana dutumira kuko batabye tuzabyirira. Dore uko tubukunda. Tuzabyirira. Kaza kumarahiza uraniwe gitifu shamba uraniwe umfase gitifu w'inzara dorwara igitsinda gaske gitifu nzurya abana gusa sinibinja Bangana muri ukanza ari ifi wese kwa muri nayo mbona murubye nyine ahubwo reka dukomeze icyatuzanye ibyo ngira ngo nizere ko mwese kuranga amategeko atugenga mukigemura yazi neza we ugereye gatosi nizere ko mwashizemo distance ndabona ko mwakigese ndamubeza amategeko sibyo tudateze mu bintu byinshi ndabona amategeko ugena yasoma nizere ko mwese mwasomye amategeko wari ari wese namutaza amategeko yo gushaka tujya gutangira kugira ngo mbere uhaba kurahira turagize vuba vuba ko igihe hafite akandi kazi mbona ngira ngo duhagurutse umuryango wa mbere utangira urahira hakiri kare umuryango wa mbere nuhaguruke tutagiye kure izamuka ku kwa mbere utangiye turahira sasa sasa gitifu azamuye akaboko k'imoso ndabona uriya gitifu kabisa do ntabwo gitifu muri mama gitifu iki babaye bamutoraguye kabisa imoso ntabwo ari bigendera cyangwa se mwana muri bafitanye ntabwo bivuze usubira iyo gufuza nyine gitifu hari nadifunze none iki gitondo ndagitsindiye ngiye ndifunguye ku mugaragaro izuba riho ngiye twari narasaze ngo warahira ngiyeyo kanaka
njyewe Simba nemeye ko umugore wanjye Mukeshabatware Gigi ambereye umugore ku mugaragaro, tuzabana karamata. cyangwa n'icyumba muri bijyanye n'akaramata wowe umwana amaze kumweguka wowe wicaye gatoya ukahotere usinyi nako ntabwo ushaka gusinya uratera igikumwe kandi ugatera cyane wowe wicaye. Umuryango ukurikira urahire njyewe wowe Simba nemeye kukubera umugore ukambera umugabo. Windeshe ngwini. Umugore wawe Mukeshabatware Gigi akambera umugabo nkamubera umugore. Njyewe Gigi mbu umugore wawe. Gitifu nakubwiye ko ndagukuramo igifu. umugore wawe kunaniye mwitwarire se Umugore wanjye umugore wawe asaba iki